gute koko ahita yiyahura. Umukecuru wabaga mu rugo rwabo ntabwo yari nyina. Erega kumva impande zombi ni byiza, byubaka urukundo kurusha guca imanza, ndetse kandi ni byiza biruta ibintu byinshi, kubera ko kumva uruhande rumwe bitera ingaruka nyinshi. Uyu munsi turi buze kumva story idasanzwe. Iyi story rero nayumvishije njyewe, yanyigishije ku cyanjye giti, kandi ndabizi nawe kuba uruhande iri buze kukwigisha. Nutambuka utumvisha iyi story kuko irakomeye cyane kandi irimo isomo ryawe. Uyu munsi tubane. Niba utarakora subscribe yikore, niba kandi utaralikinga utarasharinga hita ubikora kugira ngo n'ikindi gihe uzabone ikiganiro cyanjye. Hi lovers, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza cyane. Uyu munsi rero ndumva nshaka kubashimira umuntu wakoze subscribe, umuntu wa likinze, umuntu wa sharinze, ndetse by'umwihariko umuntu wateye comment. Narababonye comment zanyu zankoze ku mutima. Mana umpera umugisha aba bantu bawe. Hanyuma rero ndabashimiye cyane, ndabishimiye cyane. Mbese intambwe ku yindi, ibyiza ku bindi, story ku zindi, ibiganiro ku bindi, ibyiza ku bindi, amasomo ku yandi. Ndabakunda, ndabishimiye abantu mwakinnye. Niba uri mushyashya utarakora subscribe, please subscribe. Hanyuma rero ntatinze, uyu munsi tugiye gutera story. Ngiye kubabwira story, ariko ni story mpamo, ni inkuru mpamo, kubera ko yanditse niwe byabayeho, yagize depression. Uyu munsi rero iyi story ntabwo ari story gusa, ntabwo ari ukuyumva ngo wishime, ntabwo ari for fun, ahubwo no kuyumva kugira ngo uyikuremo isomo ntibizakubeho, kuko birashoboka cyane ko byaba. Birashoboka cyane kuko abantu benshi bisa nkaho bikunda kubaho, ariko niba wumvise iyi story ndabizi bizagufasha. Story yatangiye. Uyu mugabo rero afite umuvandimwe, hanyuma yarashatse abana mu rugo rwe nyine n'uwo muvandimwe wiwe. Hanyuma yarafite urugo rwiza kuko we n'umugore we barakundanaga cyane. Bari urugo rwiza rugendwa ndetse rwishimiwe, rufite amahoro. Story yatangiye. Hanyuma rero uyu mupapa yajyaga mu kazi, yataha akaganira n'abafamiliye be bakishima, and then akajya kuryama akaruhuka. Mu rugo rwabo habagamo umukecuru, and then umunsi umwe umugabo atashye asanga iwabo ntabwo bimeze neza, abona hari impinduka. Hari ukuntu rero abantu pe niyo baba batagize ikintu bavuga, niyo baba batarwanye ngo ubibone cyangwa batongane ubibone, hari ukuntu rero abantu ugahita ubona ko rwose hari ikintu cyagize cyahindutse. Uwo mugabo nibyo byamubayeho. Yaratashye, ageze mu rugo asanga hari impinduka pe, abona ya mahoro, abona ibintu nyine bimeze gutya. Arangije ntiyabyitaho cyane, ntiyabitindaho kuko atabonaga wenda abantu batungana cyangwa bafite icyo bapfuye, ajya kwiryamira. Bukeye bwaho yabyutse ajya mu kazi nk'ibisanzwe. Ageze mu kazi aragakora, arataha. Amaze gutaha rero uwo munsi yatashye, noneho asanga mu rugo habaye induru, hari intonganya nyinshi. Akinjira abantu nyine bakimubona, uwo mukecuru yari ari muri salo, uwo muvandimwe we ndetse n'umugore we bari muri salo, bakimubona bose bikanze nyine. Arababaza ni iki cyabaye, ni iki ko ahantu nta mahoro, ibintu bitameze neza, ni iki cyabaye? Ako kanya umugore yararize cyane, ararira, mugabo wanjye arashaka kumusobanurira cyane, ati umuvandimwe wawe yarambangamira kuva yaza muri uru rugo, nta mahoro nagize, abashaka ko tuguca inyuma, niki. Ibinezo ni kubivuga, ariko nta kundi, birimo isomo muze kubikurikira kandi mubyumve. Ni inkuru mpamo yanditswe na nyirayo, ahubwo ndaza kureba izina ryo nzaribabwira, namwe iyo nkuru muzajye kuyisoma uko yayanditse. Noneho arangije aravuga ati umuvandimwe wawe bashaka ko tugahemukira, wati none uyu munsi yaramfashe ku ngufu, niyo mpamvu usanze ndi kuvuza induru, niki. Umugabo yarababaye, kandi nanjye ari njyewe nababara, nawe ari wowe wababara. Ndabyumva cyane ko nawe uri we wababara, nta kindi yagombaga gukora. Yarababaye cyane, arababara. Noneho umuvandimwe nawe akamubwira ati my brother, ntabwo ibyo bintu nabigukora, urabizi ndagukunda, n'iki byose turavandimwe, reka ngusobanurire. Yajya kumusobanurira, umugabo ati ceceka. Yajya kumusobanurira ati ceceka. Nyine ntabwo yarakeneye kumva ubusobanuro bwe, kumva yari yarakaye byatari, yarakaye bihagije. Hanyuma rero uyu mugabo
ntagire undi muntu yumva. Umugore we agakomeza akarira yirakaje yarize ibintu byakomeye. Umugabo aravuga ngo mbare rimwe mbare kabiri mbare rimwe wamviriye mu rugo. Urumva umuvandimwe we yabaga mu rugo aramwirukana ngo nagende akeneye no kumwumva. Umuvandimwe aramubwira ati cyamara muvandimwe basi mpereza iminota 5 ngusobanurire ntabwo ibyo bintu nabigukorera. Umugabo yanga kumuhereza iminota 2 rwose aravuga ngo sinshaka kukumva, sinshaka kuvugana nawe, ndavuze ngo genda. Uyu mugabo mu by'ukuri tugiye mu ruhande rwa kimuntu nyine yarababaye. Hari umuntu ababara rwose byamurenga akumva ntakeneye no kumva ibindi agata. Ibyo bintu ntibikunze kubaho, abantu bijya bibaho, ubyandike muri comment. Hanyuma rero uyu mugabo uwo muvandimwe yahise agenda. Umugabo ararakara cyane aravuga ati umukecuru agashaka nawe kumusobanurira, aravuga ngo birahagije. Baravuga ati ibyo numvise birahagije, ukomeze ndakuzi, ureke njye kuryama ibindi tuzabiganiraho ejo. Hanyuma uyu muvandimwe ndamutera umugenda. Umugabo ajya kuryama araruhuka. Urumva yarababaye cyane ku buryo adakeneye kumva ibindi. Hari abantu bababara mu buryo butandukanye bagakomeza bakabikomeza, hari n'abandi bavuga ati icyambere cyiza nuko naryama cyangwa nkajya ahantu hatuje nkaba ndi njyenyine kugira ngo mbashe kubyakira. Uyu mugabo rero yaragiye ajya kuryama. Bukeye bwaho mu gitondo abyutse, umukecuru aramwegera. Ahenga uwo wa mugore atamureba, umukecuru aramwegera. Amwegereye amwereka videwo. Kumbe wa mukecuru yabaga mu rugo yafataga videwo nyine y'ibintu byagize ute biri kuba, kuko yarabibonye nawe aratungurwa. Yafashe videwo aravuga ati nuko ibintu bimeze. Videwo rero icyari kirimo yabonye wa muvandimwe w'uwo mugabo ariko kuvuga ati ntago nahemukira umuvandimwe wanjye, yari yabyanze burundu. Hanyuma umukecuru abyereka uwo mugabo aramubwira ati fata iyi videwo ubirebe ariko ntumbwire umugore wawe ko ari njye wayiguhaye. Nigeze mbona ibi bintu kera, nanga kugira ute kubateranya, nanga nyine nabonye ibi bintu bifata amashusho ndavuga nzabikwereka mu gihe gikwiye, ariko ku gihe gikwiye cyari ikindi kintu sinabibona nyine uko nyine bigenze gutya na gutya. Hanyuma ndashaka kukubwira ko warenganyije umuvandimwe wawe, ushakisha buryo ki wamusaba imbabazi uyu muvandimwe wawe, nabonye ahakana. Umugabo arebye videwo asanga umuvandimwe ararengana, asanga uyu mugore yirirwaga ajya kugira ute abuza amahoro uriya muvandimwe. Mwana ni abantu bareka kubangamira abantu. Noneho arangije asanga uriya muvandimwe we yarenganaga. Hanyuma agahinda karamwica. Bivuga ukuntu umuvandimwe yamusabye n'iminota nk'ibyo byo kumusobanurira akanga kubyumva. Bivuga umugore yarize akigaragura. Muzi icyo bita amarira y'ingano. Ayo niyo yariraga. Umugore yararize bituma umugabo yiyumvira umugore gusa. Hanyuma akimara kubona iyo video yarababaye cyane, ahita agenda ajya gushaka umuvandimwe we, ajya kubariza umuvandimwe we ngo ashaka ko amugarura mu rugo. Hanyuma babikemura ariko ari mu rugo kuko yari amaze kumenya ukuri. Kumbi ageze ahantu runaka agenda abaririza runaka ntawe mwabonye, ntawe mwabonye. Ahura n'abantu bamuhereza inkuru mbi yuko umuvandimwe we yiyahuye. Iyi ni inkuru mpamo nshuti zanjye, iyi ni inkuru mpamo. Uyu muvandimwe we yarababaye ategeza ko ari we muvandimwe wenyine yari afite kuko nta babyeyi bari bafite. Aravuga ati gute koko, ahita yiyahura. Umukecuru wabaga mu rugo rwabo ntabwo yari nyina, ni umuntu bari bafite uwo mu rugo rwabo gutyo gusa. Sinzi niba ari impuhwe bamugire cyangwa iki, ariko mu nkuru nasomye ntabwo yari nyina, nta nubwo yari nyina w'umukobwa. Sinzi ngo ni muntu ki, ariko yari umukecuru wo mu rugo. Hanyuma rero uyu mugabo asanga yarenganyije umuvandimwe we. Amubaririje asanga umuvandimwe we agahinda kamurenze, aravuga ati umuvandimwe we ko namuhemukira n'iki n'iki. Arangije ahita amukiyahura. Iyi nkuru isomo ririmo, reka ndikubwire. Uyu mugabo yagize umubabaro wo kubura umuvandimwe we kandi azira ubusa, asigarana umunyakinyoma urira nk'umunyakuri. Iyi nkuru nakuyemo isomo ry'uko nkwiye kumva impande zombi ntagendeye ku marangamutima. Kandi ikindi ikigaragara nk'ukuri cyose siko kiba ari ukuri. Umva uru ruhande umve n'uru nguru, ahari wasanga hari inzirakarengane iri mu bintu byinshi wagiye ucamo, mu buzima wagiye ucamo, mu biki byose, mu bantu tugenda duhura nabo wasanga hari inzirakarengane. No mu nkuru tugenda twumva hari inzirakarengane ihari kubera yuko wateze amatwi umuntu umwe. Nyamara uyu mugabo iyo atega amatwi abantu bombi yari kugira ute, ntabwo umuvandimwe we yari gupfa. Uru rupfu rero uyu mugabo yishinja urupfu rw'uko yishe
umuvandimwe kuko urumva byamuturutseho, niwe wirukanye umuvandimwe yananiwe kwiyakira ariyahura. Nawe rero niba wari umuntu ushimanza utari wumva impande zombi, ntuzabyongere inshuti yanjye. Iki nicyo gihe kugira ngo wumve impande zombi, ntubagamire ku ruhande rumwe, hanyuma bizadufasha